ndabasuhuje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'imana akomeze kubana namwe nongeye kubashimira cyane nk'ibisanzwe abantu tubana umunsi ku wundi mushyigikiye munyereka ko muri kumwe nanjye aho muherereye hose mubyumve ko mbashimira cyane mbikuye ku mutima imana ibahe umugisha ndabakunda cyane hanyuma abashyashya kwica nayo birakoreka murakaza neza nanone ikaze cyane murabona nko ku kintu twita igikundiro muri make ntawe utakifuza ntawe utagishaka hari ukuntu ureba umuntu runaka avuga ngo kuriya muntu baramwishimira uriya muntu baramukunda yego ntabwo ari ngombwa ngo abantu bose bagusingize cyangwa bakwereke ko bakwitayeho oya burya nanone dusubije amaso inyuma uko witabwaho n'abantu benshi uko bagushagara uko bagukomera amashyi uko bakuririmbira uko bakuzamura mu majwi yabo ngo urahambaye urakomeye ni nako umubare w'abanzi uba ufitemo harya uba ari munini burya nta muntu ushobora kwangiza ubuzima bwawe atarigeze aba hafi yawe atari umuntu wa hafi rero ntabwo mvuze kwa kundi umuntu bamukomera amashyi akumva ko nyine ari cyo gikundiro oya nibura na gahunda z'umuntu arimo akabona afite igikundiro iyo umuntu afite igikundiro niyo ashatse mu muryango umwiyumvamo ariko iyo ufite icyangiro umusore w'inshuti yawe cyangwa umukobwa w'inshuti yawe ajya kukwerekana mu rugo iwabo bati hey ese uyu tuzaniye n'uwahe noneho ubwo mvuze mu kinyabupfura bafite andi magambo bavugamo ugasanga n'umuryango ugiye gushaka murakwanze pe kubera icyangiro iyo ufite icyangiro kugira ngo ukomange uzakingurirwe ndakurahiye ariko iyo ufite igikundiro urakomanga asabwa ko bagukingurira bakikurabukwa mu madirishya iyo hari ibirahure usanga urugi rukinguye kwinjira rwose ugahabwa akaribu ariko icyangiro kiri ku muntu muzi yuko umuntu ahinga nta neza urahinga ntiweza akazura gakora ntushimwa mbese icyangiro rero hano turabigenza gute umuti ni uwo uroroshye umuti utarengeje amafaranga angahe niba ari menshi ni nk'amadorari 5 ugakora umuti twagiye ufata igi iryo ari ryo ryose murabona nk'iryo riri ku iyi foto y'iyi videwo uko rimeze hari iburyo bwaryo hari ibumoso bwaryo hari inyuma kuri ryo hari n'imbere kuri ryo rero wandika amazina yawe uko mvuze iburyo ibumoso inyuma no haruguru bishatse kuvuga ngo mu majyepfo mu majyaruguru iburasirazuba iburengerazuba niko wandikaho amazina yawe yombi ushobora kubera ko ikaramu idafataho waba afite marikeri niyo yakandikishaho ushobora kwandikishaho iyo umutuku nta kintu itwaye rwose hanyuma wasoza kwandika dukeneye n'amazi ubwo n'isafuriya yo gutekamo ryagi ukarifata ukarisengera ubundi igi risobanura ubuzima igi inkoko iraritera reba igihe riba ryarabumbiwe mu hari amagi aba ku nkoko bahita ngo iki yego reka two kubijyamo ntabwo turi kwiga hano ntabwo naje gusobanura cyane bene ibyo ngibyo abize biyoroje baratubwira hanyuma rero twagiye rikabumbwa ryarangiza rigasohoka inkoko ikaritera ikazarirarira rikavamo umushwi rikavamo indi nkoko igi rero risobanura ubuzima hanyuma rero tugiye kubigenza gute tugiye gusengera rino gi ku gikundiro uvuga amagambo wumva ushaka usenga isengesho wumva ushaka bitewe n'icyo umuntu ashaka warangiza na ya mazi ugiye kuritekesha ukayasengera hanyuma ukaritogosa rigashya nta munyu ushyiramo ryamara gushya ukarikura mu isafuriya rirabira birumvikana rigashya neza rigahwana ushyiramo amazi yahisha igi ukarikuramo ukarishyiraho ku ruhande rigahora ukaritonora wamara kuritonora hari ubushize harangiye bambajije niba warirya ririho n'ibishishwa oya ntabwo bishoboka inshuti zanjye kuko igihe biriya bishishwa ntibyakwica mu mihogo byakwangiza byateza ibibazo niyo bakoresheje
ibishishwa by'amagi barabisya cyane hakavamo agafu kuko munabizi ni umuti. Hanyuma rero bya bishishwa ukabitonora igi ry'imbere ukarirya ariko yaturiraho igikondero nshuti, warangiza bya bishishwa ukagenda ukabitaho hanze ariko ntubite mu mufuka w'imyanda nshuti, muzambwira ibizakurikiraho. Igi rirakora hahandi birarenze. Mwakoze kubana nanjye, kunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi nabakunda cyane. Imana ibarinde, ugira igikundiro n'akadomo kacyo.